Wabonye afite n'inzara, murabibona ko afite n'inzara, afite n'inzara. Ikibazo ntabwo ari buze kubibasha. Wagwan man, what's going on? Mu buzima, mbamubwire, iyo uriye ibiryo utamenyereye, urabizi ingaruka bigira. Jewe ntabwo biza kuza kumbarwaho kubera ko we are petit team. Twatangiye hano, amaro hano yatangiye tayari, ibintu hano birakaze. Skyto ati ngo ni gake gake, ati ntawe ukirurya nabi. Bati ngo twebwe ngo tugendana kwa kuri kwa Kongomani, ngo tunapenda penda, tunapita pita kama Washinwa. Kamaro nawe ati gengirira vuba, ni vuba vuba, nta bintu birenze. Rero Safari ati jye twendera ku nyama, ibindi bikaza nyuma. Urusenda rwinshi cyane. Skyto uri kutarya urusenda, bimeze bite? Pole pole tu. Rero abafana namwe ni ahandi ho kwirebera abakinnyi banyu, tukareba uburyo bimeze. Kwibutsa abantu ko ishami bizajya bicaho kandi bihora biba kuri Oasis TV. Basaba abantu kugira ngo subscribe, mujye munajya mukoresha ukomeze uburyo bwiza. Abafana ba Skyto ndetse na Kamaro, ibintu hano birakomeye. Tubibutsa ko uno mukino uri guca live kuri Oasis TV, ni kuri YouTube channel yitwa Oasis TV. Mwajyaho mugakora subscribe. Oasis TV 1 niho umukino uri guca none aha ngaha live. Mwajyaho mukareba, mugakora subscribe. Abatari mubashe kuba, abatari hano, mwaza no kujya kuza kubisangiza abandi nyuma, kuko ikiganiro kiraba cyagezeho, kiri uploaded kuri Oasis TV 1 live. Mwere mwana wanjye. Gake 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 gake, hey, ibintu hano birakaze. Gahita ari kunyibutsa umukinnyi witwaga Bogota Alabama. Abantu barebye umupira Gakere kera. muri kamera nka burete. Abantu barebye Bogota Alabama muzi uburyo yabikoraga. Ati Kamara amaso yatangiye kubyimba. Bimeze bite, bimeze bite mu kibuga? Tapi yamugoye Kamaro, cyangwa duhindure bwongere Kamaro bahindure bazane fanta. Yes sir, Skyto gahunda ni ukubimara, ni dukomeza twirebera aba bakinnyi babiri bari hano. Twibutsa ko uyu mutsinda ari butsindira amafaranga ibihumbi magana Soma. atatu, 300,000. Hano umuntu bita Kamaro kakoze ara Neymar agasutse mu mukino, aramubwira ati we Skyto uri umwana. Ibi hano birakaze. Uyu mukinnyi ni inararikennye, ati jye nitorezwa na coupe tombe. Skyto ati we witoreza he? Ibintu birakaze. Ako si uburyo wabwami umukino hari ambiance hariya uhuye n'imvune, turi tubigenza. Kamaro uri kurangiza umukino. Ebana, 300,000 ni gahunda. Muhamagara ababawunzi, arapfa, arapfa. Dufite ambulance. Uyu nta nyishimo. Dufite ambulance, nta kibazo. Heheya, umukino ukaba ukomeje rero hagati ya Kamaro ndetse na Sky2. Umukino ukaba ari food challenge, ukaba uri buze kunyura kuri Oasis TV 1 mu kanya gato. Abantu muri hano, twabibutsa kujya kuri YouTube channel mugakora subscribe, mukaza kubasha kwirebera uyu mukino, ndetse mubereka n'inshuti zanyu, mubereka ahantu twari turi. Hari abakinnyi bakomeye cyane bari guca impande zose. Yeso Kamaro, Sky2. Abafana, nizere ko muri gukurikira umukino neza, nta mpungenge. Ni hano biri kubera, ni muri Great Hotel Skyilele. Kiyovu. Kamalele. Yes sir. Sky2. Gahita arimo arabwira Kamaro ati umwana ntari urugendo, uzarumuhe mukata ntazongera. Ibintu hano birakaze, birakomeye cyane. Dukomeze twirebera umukino rero, ubundi turebe ingene bimezemo. Abakinnyi, ikintu mukenera cyose mukisabe, ikintu cyatuma mutarangiza umukino, muve mu kibuga utarangije umukino. Kandi hano twese turi hano inyuma kugira ngo tubafashe. Ikintu cyose wakenera nk'umukinnyi, ewa Kamaro, tunagukubitira umuntu hano n'ubutaha ntazongere. Ngo yaje yitwaje inkoni zitwa umunzenza, bamwe murazizi abari hano. Kamaro, bimeze bite? Sitahita arimo arakina aba ari umukinnyi mugenzi we, baramubara gake gake. Ska, uri kunsebya. Gayitunere. Adeleye. Oya wakarebe. Wasebeje kabisa. Wabibonye? Ibaze ko Kamaro nyine. Nakubwiye gute? Nakubwiye gute? Iminota ntabwo iragera. Kamare. Arapfa. Sinakubwiye ko ari bupfe. Reba Kamaro. Sinakubwiye ko arapfa. Kamaro ari kwigaragaza imbere y'abafana be. Abafana be ati ko mutamufana bimeze bite? Abafana ba Kamaro hano ari kwigaragaza cyane. Umuhungu wa mwene Safari hano nta blague afite. Nukukalele. N'uwa Timote. Wa Timore. Ni kuwa Karere. Uwa Timote nawe ameze neza cyane. Byaraboro byari kimubwira. Turarya cyane tunywa. Njyewe ndagenda saa 12 n'igice ngomba kongera. Karimo kakanuza bakabonye nado kagifata kagahera kigataka ku Wara kexpotinze? Kexpotinze nyine ntaragenda. Kandi turagaruka gato, wait, Sky 2. Abafana muri he? Uretse twamenyereye gutekerwa n'abagore, nta rugambo tuba dufite. Akakanda. Kaitu utaduserereza G. Wapi? Wapi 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 wapi. Bro, twemerewe gutekerwa n'abagore. Ndaje nkwereke ifoto ugire muri itariki yo kubeshya. Njye se rya nk'ibirura. Sawa. Narya nk'igisambo. Arapfa, nababwiye ngo arapfa. Kamaro! Kaitu. Barabereye naho umuceri hano arimo arawukanda mu bigo bikomeye cyane. Watuje ko nabwiye ko hari umuntu uri bupfe hano. Ugiye gupfa wishwe n'ibiryo. Ugiye gupfa Gahunda ni ukumara bino biryo byose. Igihembo ni amafaranga 300 y'amanyarwanda, 300,000 by'amanyarwanda. Uyu mukino hano uri guhuza Kamaro ndetse na Sky 2. Ntabwo bareba byinshi. Turareba Uri butsindwe. dore uwatatse. Iminota 30 nirangira barebe. None se njye ndi kwiyahura njyewe. 300,000 byatuma niyahura. Nariye gake gake. Sky 2 atangiye kureba umutego w'abafana. Ayayayayayaya, Sky 2 oya. Burya ntabwo ari ukwirukanka. Uyu ni umukino urimo ariko ntabwo uri mu rugo iwawe. Twibutse ko ari umukino turimo. Ibyo bintu sinzi niba uri kubyibuka. Hano ntabwo ari mu rugo iwawe, umuntu ntabwo ari vuba vuba. Uyu ni umukino uzemo bita food challenge. Gahunda y'amera Kamara tugenda gukubita, ubundi bazabimbaza ibindi. Hatari kabisa. Ahita akaba amenye uwakurana aravuze ati reka nze nanjye ntangire noneho nigaragaze. Hano byakaze. Kamaro hano arimo arataka bikomeye cyane. Arapfa ndetse. Eyar Kamaro hano ni umukinnyi ukomeye, bamugaragaza ko yitoreza kwa Temarigwe. Biragaragara ko yitoreza kwa Temarigwe. Nageza bari barafana byakomeye hano. Skype igaragaze. Ariko muzi ko Kamara agiye kubimara. Ariko Skype yamwihoreye ngo ni Mani Kamara ye. arakina abafana soni ngo biragera mu minota ya nyuma ubundi Ikibazo ntabwo ukizi. Marara mu mwereke aho intama zambarwa. Nyine aratambuka nka munyarujumba. Agiye guturika ariko. Umeze neza. Ntako tumeze. Ntako tumeze nabi. Gushingura se kugira ngo nibyo mushaka. Yes. Dukomeza twikurikira uno mukino uri guca kuri Oasis TV 1 YouTube channel, mwakora subscribe. Aza kuza kubirebera ugeze no mu rugo. Sikayihangana iminota. Kamihangana iminota 3. Hasigaye iminota mikeya cyane ngo umukino uri kubera hano kuri stade ya Great Hotel ushyirweho akadomo, aho umukino uri guhuza Kamaro ndetse na Sky 2. Kamaro ariko ibintu arabigerereje. Reba se. Kamaro ibintu arabigerereje. Etape ya mbere Kamara. Etape ya mbere motivation. Kamaro abonye Kamaro tayari. Etape ya mbere hano Kamaro akaba ibintu birakomeye hano. Skytura nta kintu ubonamo. Nawe ufite abafana benshi ariko bicaye nabo bumwe ariko barategereje, baracyafite icyizere. Tumeze nka za Rayon Sport. Ngo bapetinze murabasubiza yabo. Ku minota ya nyuma. Muri batsindwa murabasubiza yabo. Kamaro hano ari tayari, ari tayari ariko naje gutenguha abafana. Etape yo kwa Mutwe nabwo turatanga akantu. Bagiye kugera kuri etape yo kwa Mutwe naho turatanga akantu. Kamaro, tugiye kugera kuri etape yo kwa Mutwe. Tugiye kugera kuri etape yo kwa Mutwe tuzamuka. Ngo turasoreza kuri stade regional. Ewane kabisa. Abafana ba Kamaro hano bari kugenda biyongera. Urakoze kuko ibintu byanjye bicura birya sha. Makatara ahiye. Wajya kutubeshya ngo ntabwo urya tugagira ngo ntabwo urya. Kamaro hano ari tayari. Kamaro hano ari tayari. Amutava mu mazi namwe. Arimo arigaragaza imbere y'abafana abwira ati mumeze. Uyu munsi imyaka yiwe yamaze kurangira. Igihe cy'imyaka yiwe urupfu rwiwe ni uyu munsi. Cyakoze abantu mwateguye runo rushanwa muri abana babi. Mugiye gutuma Kamaro apfa yishwe n'ibijya atarishwa n'inzoga. Muri abana babi. Yagorishije abafana. Kurya ntabwo ari kompetisiyo, ntabwo kurya njyewe byanjye ari ugwatiriza. Mumeze neza. Yesu. Mumeze neza. Sky 2. Aho Kamara azongera kurya umwaka utaha. Sky 2 atengushye abafana bihebye. Kamaro uvuganira amazi. Kamaro ahagaze neza, ahagaze neza mu kibuga. Kamaro ahagaze neza mu kibuga. Abafana hano bari kwibaza ikintu kimwe, ngo bari bafashe ntabigarure. Iriya pisine atayangiza. Kuvateri ni nyinshi hano mu bafana bakurikije uko ari kureba uno mukino. Ngo pisine arayangiza. Iriya pisine irangirika. Skype washimishije abafana bashyiremo igitego kimwe cyonyine, ubundi abafana bizere ko uri bugaruke. Kamaro nubwo afite tekinike. Abafana banjye noneho iminota yanjye irageze, muhaguruke. Wagiye Muhaguruke. Iminota y'abafana. Muhaguruke noneho. Ndashaka ko let me Say this one. Wabagayi. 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 Kanda agaceri sha. Umuhungu wa Timoteyo akwereka sasa. Kanda agaceri. Hano bikaba bigeze Wasikayere. iminota ikaba igeze Wasikayilele. ahantu hakomeye cyane. Sky 2 hatari kabisa, hatari. Sky 2 hatari, hatari hano. Hehe, ibintu hano birakaze. Iminota y'abafana yageze. Kamara ariko Umeze neza. Yeso. Umeze neza. Yego. Nabonye ko natojwe neza. Kabisa, Kamara yakoze Nabibonye. akazi. Nakuze ndya. Wabagayi. Nakuze ndya.